amen. Muvuga butumwa Imana izagukina ku mubizi. Niba uzi kuri umusambanyi ukaba muri wowe utakizwa, Imana izagukina ku mubizi. Hereza intebe ukuri muri we yarakwicariye yanze kukwerekana. Imana ishimwe. Imana yambwiye gusekuye nibyo. Atanga icya 10 cyinshi ntabwo namutenga. Imana yambwiye gusekuye ibyo kugubwa neza mu byo murimo byose. Abari mu Rwanda n'abari hanze y'igihugu cy'u Rwanda mwese mugubwe neza kandi mugubwe neza cyane. Ni Mama Samuel wagarutse. Mama Samuel. Amen. Uraho neza? Ndashima Imana. Wanze umaze iminsi uri mu murimura. Nsigaye mvuga gato nkasarara ariko ejo nagiye ahantu mwivuga butumwa niyo mpamvu. Abantu bagiye bakugurira amazi. Abantu bagiye bangurira amazi rata. Ngaho se nibajye mwiyerekwa. Abantu bagiye mwiyerekwa rwose. Bashyigikira amavuta. Bashyigikira amavuta. Ariko nibyo. Bashyigikira amavuta. Yego. Hanyuma ndabashuhuje bakunzi banjye bo kuri no yabivuze TV. Yego. Amahoro y'Imana abane namwe. Hanyuma ndabakunda ibitekerezo muma comment share subscribe. Imana ibahereza umugisha kandi mbabwire ngo mukomereze aho ngaho, mukomereze aho ngaho pe. Mugomeze mukande subscribe share comment mbese mukomereza aho ngaho kuko abantu bari kumbwira ngo turi kugenda hari ikimana iri gukora mbese turi kuzamuka kandi nibyo. Nta muntu ujya ubyara umwana ngo yifuze kabi ngwingiri, yifuza ko yakura. Hanyuma rero mbwira abantu bankurikiye Imana ibahereza umugisha. Reka dusenge. Mu izina rya Yesu. Uri nyakubahwa Mana, uri mwizubere mwiza bagutegereje. Uri giti cy'inganza marumbura isambi itarumba, uri umunara muremure abaguhungiyeho, urubwugamo bw'abantu bawe. Turagushimiye mwami kubw'imbabazi zawe, tugushimiye kubw'urukundo rwawe rutarondoreka, tugushimiye kubw'imbabazi zawe zitagira akagero n'uhimbazwe. Mu izina rya Yesu turagushimiye. Ninge Mama Samuel ngarutse kuri no yabivuze TV. Senge abantu badukurikirana Mana amasaha 24 nyemereza ubahereza umugisha. Neza y'Imana ibabeho, baraga zawe zibagote. Haleluya. Abacuruzi bashyigikire, abari mu kazi bashyigikire, abarwayi bakize. Mu izina rya Yesu amaboko y'abakorera iby'ubutwari, amaboko y'abakorera ibirenze ubwenge bwabo. Mu izina rya Yesu Kristo urarufa na Omega. Imana ishimwe, twabonye neza yawe, twabonye ukuboko kwawe, imbaraga ze ntizirondoreka. Ngaho nyemera mukunzi mwiza, ntabari nje wicaha ngaha, baraga zawe zingote, ntabari nje ugiye kuvuga. Mwuka wera w'Imana ganze, imbaraga zawe zishyigikire, imbaraga zawe zinzenguruke. Mu izina rya Yesu Kristo uhembura abantu bo kuri no yabivuze TV, abaguye umwumu bahembure ko kuri rubasha ibyananiye abana b'abantu. Mu izina rya Yesu dufashe muri migambi y'umwijima katika jina la Yesu. Reka icyo wagambire gukora ku bantu bawe ugikore Mana, abarushe baruhurwe nawe. Urakoze kubikoze, tubisabye twizeye izina rya Yesu Kristo. Amen. Urakoze cyane kudusengera ndetse n'abakunzi bacu kubasabira umugisha. Reka ngusabe kugira ngo nyuma y'uko umaze gusenga ugane kuri message Imana yaguhaye kutugezaho no munsi. Reka tuvuge ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana n'ubuhanuzi butavangiye. Ijambo ry'Imana umutsima utera imbaraga. Ijambo ry'Imana rirarema. Ijambo ry'Imana rigera ku muntu rushe rikamuhembura kongera akumvamo izindi imbaraga. Ndetse ndi kubwira abantu bikomeze kuri Yesu, bikomeze ku Mana, bagwiza ijambo muri bo. Amen. Kuko umukirisitu ugwije ijambo muri we ntabwo asubizwa inyuma n'ibipfuye hagasana byose. Amen. Ntabwo asubizwa inyuma n'ibibonetse byose. Imana ishimwe. Mbwira abantu ngo bagwize ijambo muri bo. Amen. Haleluya. Imana ishimwe, Imana habwe icyubahiro. Tugiye gusoma mu Migani igice cya mbere umurongo wa 23 turageza kuri 27. Imigani igice cya mbere turahera ku murongo wa 23 tugeze kuri 27. Imana ibahereza umugisha. Amen. Reka tusome mu izina rya Yesu Kristo. Gitabo cy'Imigani igice cya mbere umurongo wa 23. Yego. Nimuhindurwe n'imiburo yanjye. Yego. Nimuhindurwe n'imiburo yanjye. Yego. Dore nzabasukaho umwuka wanjye. Yego. Nzabamenyesha amagambo yanjye. Yego. Narabahamagaye murananira. Murinanira. Nabaramburiye ukuboko
ntihagira ubyitaho, Yego. ahubwo mwahinyuye inama zanjye Yego. zose, no kubacyaha kwanjye ntimubyitayeho. Yego. nuko nanjye rero nzabakina ku mubyimba mwagize ibyago, Yego. nzabaseka icyo mwatinyaga kibagezeho, Yego. igihe muzatungurwa n'ubwoba Yego. nk'umukungugu, ibyago byanyu bikaza nka serwakira, nushaka rekera aho ngaho. igihe umubabaro n'uburibwe bizabageraho. Mwakira ijambo ry'Imana. Amen. Imana dutabare. Haleluya. Amina. Imana ishimwe. Amen. Dusomye amagambo y'Imana. Haleluya. Amina. Aravuze ngo nimuhindurwe n'imiburo yanjye. Amen. Amen. Bibiliya iravuze ngo nimuhindurwe n'imiburo y'Uwiteka. Haleluya. Amina. Imana ishimwe. Amen. Ngo ndetse ngo mwumvire inama zanjye. Amen. Amen. Bibiliya iravuze ngo Uwiteka yabaramburiye ukuboko. Ntimwabyitaho. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Ngo Uwiteka yaturamburiye ukuboko. Nitwabyitaho. Amen. Mu yandi magambo Uwiteka yaramburiye ukuboko, abana b'abantu ntibabyitaho. Haleluya. Amen. Uwiteka yaramburiye ukuboko, bavuga butumwa ntibabyitaho. Amen. Amen. Utangiye ku murongo wa mbere haravuze ngo nimuhindurwa n'imiburo yanjye. Haleluya. Amen. Mbwira abantu ngo nibahindurwa n'imiburo y'Uwiteka. Haleluya. Amen. Niba uzi ko hari ibintu wishingikirijeho, ibyo bije kugupfana ubusa. Haleluya. Ahubwo hindurwa n'imiburo y'Uwiteka. Haleluya. Amen. Biravuze ngo Uwiteka yakuramburiye ukuboko ntiwabimenya. Haleluya. Imana ishimwe cyane. Amen. Amen. Haleluya. Amina. Munyamasengesho Uwiteka yakuramburiye ukuboko ntiwabyitaho. Muvuga butumwa Uwiteka yakuramburiye ukuboko ntiwabyitaho. Mukirisitu Uwiteka yakuramburiye ukuboko ntiwabyitaho. Mukirisitu Uwiteka yakuramburiye ukuboko ntiwabyitaho. Haleluya. Amina. Imana ishimwe. Papa Uwiteka yakuramburiye ukuboko ntiwabyitaho. Uwiteka arakuburiye ntiwabyitaho. Uryamye Imana aragusanze ntiwabyitaho. Uri mu muhanda Imana aragusanze ntiwabyitaho. Uri mu kazi Imana aragusanze ntiwabyitaho. Haleluya. Ngo ndetse yakuramburiye ukuboko. Imana ishimwe. Amina. urangije ntiwabyitaho. Haleluya. Umva ijambo ntinya cyane. Amen. Amen. Biravuze ngo nzabakina ku mubyimba. Icyo mwatinyaga kibagize gute? Kibagezeho. Haleluya. Mu yandi magambo muvuga butumwa. Haleluya. Imana ishimwe. Uzatinya. Haleluya. Imana ishimwe. Mbese uzagira ubwoba icyo watinyaga kikugezeho. Haleluya. Mukirisitu uzagira ubwoba icyo watinyaga kikugezeho. Amen. Mu yandi magambo nutareka ibyaha byawe, inkoni y'Imana irabanguye. Amen. Nutareka ubusambanyi bwawe, inkoni y'Imana irabanguye. Nutareka ishari ryawe, ikitinya kizakugeraho. Wambaza Imana igutererane. Haleluya. Nutareka uburyarya bwawe, uzahamagara Imana igutera umugongo. Imana ishimwe. Nutareka ubwibone bwawe, uzahamagara Imana igutera umugongo. Haleluya. Nutareka ububeshi bwawe, uzahamagara Imana igutera umugongo. Ni wayasire bone dromefo. Munyamasengesho nutareka. Amen. Bibiliya ivuze ngo iki? Iravuze ngo nzabakina ku mubyimba. Topaniwa icyo watinyaga kikugize gute? Kikugezeho. Amen. Muvuga butumwa Uwiteka azagukina ku mubyimba. Icyo watinyaga kikugezeho. Mushumba Uwiteka azagukina ku mubyimba. Icyo watinyaga kikugezeho. Muhanuzi Uwiteka azagukina ku mubyimba. Icyo watinyaga kikugezeho. Amen. Bwana sifuwe. Imana ishimwe. Ntangariza abantu, umuntu ufite inzira z'igisiyoni ntabwo anywa inzoga. Umupasiteri muzima uri mu mwuka w'Imana ntabwo anywa inzoga. Haleluya. Umupasiteri muzima uri mu mwuka w'Imana ntabwo asambana. Umupasiteri muzima urimo Imana ntabwo ajya kuraguza. Ni wayasire bone dromefo. Umupasiteri muzima urimo Imana ntabwo yivanga n'andi mahanga. Efurayimu yivanze n'andi mahanga, amera imvi z'urutarutaru. Imana ishimwe. Munyamasengesho niba udafite imvi z'urutarutaru. Muhanuzi reba niba udafite imvi z'urutarutaru. Mukirisitu reba niba udafite imvi z'urutarutaru. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Bibiliya ivuze ngo iki? Iravuze ngo nzagukina ku mubyimba. Icyo batinyaga kikugezeho. Ni wayasire bone dromefo. Mbwira abantu ngo Uwiteka araje. Imana yambwengije mu bashumba. Imana yambwengije mu bakirisitu. Imana yambwengije ku isi yose. Najya nkubwira ngo ishano
ishyano rirakugwiriye ndagira ngo ubwire ngo ishyano rigwiriye abantu Imana ishimwe cyane haleluya ndagira ngo mbwire abantu ngo umukristo muzima ntabwo agora iby'Imana idashaka amen umukristo muzima urimo Imana ntabwo ashyigikira ikinyoma umupasiteri muzima urimo Imana ntabwo ashyigikira ikinyoma muri we haleluya ntabwo ahine b'ubutinganyi ntabwo ahine b'ubupasiteri Imana ishimwe haleluya nako babigize ngo biroroshye amen ugasanga umuntu mu rusengero hatanga nk'icya 10 cya miliyoni cyangwa se icya 10 cy'ibihumbi 500 amen yatingana ati hoya Imana ishimwe mushu Imana izakwica yatingana ati ntabwo nagutenga haleluya nagira nkubwire ngo Imana ije gusekura haleluya niba uzi kuri umupasiteri muzima ugashyigikira ubusambanyi ugasambana do Imana yambwengije gusekura mu bapasiteri Imana mfashe imikoro mbabarira rwose fashe imikoro mvugira Imana fashe imikoro mvugira Imana Imana ishimwe umupasiteri muzima urimo Imana ntabwo asambana amen umupasiteri muzima wahamagawe n'Imana ntabwo ashyigikira ikinyoma amen biragatsindwa kuba uzi kuri umukozi w'Imana ugashyigikira ubusambanyi biragatsindwa kuba uzi kuri umukozi w'Imana uri umuvugabutumwa wahamagawe ukirirwa usambana haleluya Imana yambwengije gusekura muhanuzi Imana iragusekuye niba uzi kuri indyarya Imana iragusekuye niba uzi kusamba Imana iragusekuye niba uzi kunywa inzoga Imana iragusekuye mushumba niba uzi ko wicara ku ruhimbi hari ibindi wikenyeje Imana iragusekuye ahanga karakugwiriye ishyano rirakugwiriye topaya siniwa heradistasefo rapawa zinima niwayibone dromefo Imana ishimwe Yesu yambwiye ngaje gusekura abantu bihaye intebe abantu bihaye ijambo Imana ishimwe uko wasagasi kugisenga wayobotse abapfumu uyoboka dagoni Imana ishimwe Imana yambwiye ngo nutagarukira aho nga yambwiye ngo nudakizwa Imana ije gusekura topaya siniwa nutareka ubusambanyi bwawe nutareka ubwibone nutareka kuraguza nutareka guterekera nutareka izindi Imana yambwiye ngo irasekuye mu bahanuzi irasekuye mu bashumbi irasekuye mu bakirisitu irasekuye mu baririmbyi irasekuye Imana yambwiye ngo ije kuyungurura topaya siniwa heradistasefo biragatsindwa kuba uri umunyamasengesho ugashyigikira ikizira muri wowe inkoni y'Imana irabanguye ukuboko kw'Imana kurakubanguriye twarahanuye ngo niko zahoze banyira ndabimenyere ngo niko bizahoze burya igishimbo cy'ikigugu niko kimera ntabwo igishimbo cy'ikigugu gifata amavuta Imana ishimwe haleluya ubukometi zigiye kuba nyinshi ngo isekuru nayiguza yanjye mugende gace nayiguza yanjye kandi ntabwo byapfuye kwizana Imana ishimwe cyane amen ariko mbwira abantu ngo Imana ije kwara n'abantu 2025 nudakizwa Imana ije kugusekura nimara kugusekura izakwica ubundi guha Imana yanga Imana ntabwo yica Imana irica kandi Imana ije kwica ikubita kinu cyakora icyo nemera cyo Imana ijya kukwicara gerageje ijya kukwicara agoragoje ariko iyije topaya siniwa iyije hinyuza biramenyekana iyije biramenyekana igeze ku muntu Imana ishimwe Imana yambwiye ngo ije gusekura mushumba niba uzi kushyigikira ikinyoma Imana iragusekuye niba uzi ko ubusambanyi bwakunaniye Imana iragusekuye niba uzi ko ubusinzi bwakunaniye nutihana Imana iragusekuye Imana yambwiye ngo 2025 Imana ije kunyura mu bantu ese wagira ngo Imana iguteje indwara ikakwica ugakinduka ntabwo yabigusekuye Imana ishimwe cyane haleluya ugasanga umuntu n'umukozi w'Imana yafashe ikinyoma muri we harangije agihereza intebe ukuri muri we yarakwicariye yanze kukwerekana Imana ishimwe Imana yambwiye ngo iragusekuye nibyo atanga icya 10 cyinshi ntabwo namutenga Imana yambwiye ngo iragusekuye ibyo byahubitse ibyo byahushyigikira mu itorero mushu Imana ije kugusekura ndabizi n'ubundi ntimunkunda murakira komateri nyinshi Imana yambwiye ngo irasekuye mu bantu irasekuye we Imana irambwiye ngo irasekuye mu bahanuzi irasekuye mu bavuga butumwa irasekuye mu baririmbyi irasekuye mu bantu irasekuye Imana ishimwe Imana yambwiye ngo mbwira abantu nimukizwe ijambo ryavuze ngo iki ijambo ryavuze ngo nzabakina ku mubyimba icyo mwatinyaga kibagezo amen muvuga butumwa Imana izagukina ku mubyimba niba uzi kuri umusambanyi ukaba muri wowe utakizwa Imana izagukina ku mubyimba niba uzi kuri umukirisitu ukaba muri wowe ufite izindi Imana wimitse Imana ije kugusekura kandi ubwo Imana igusekuye ikubise muri kinubi Imana ishimwe cyane haleluya topaya siniwa distasefo niba uzi ko muri wowe hari imiti ukenyereyeho kandi ukaza
mu nzu y'Imana ukavuga ngo uri umukirisitu ufite inzira z'igisiyoni, Imana yambwiye ngo iragusekuye. Ibyo wigira byose Imana yambwiye ngo iragusekuye, mbese ibyo wakora byose Yesu yambwiye ngo arasekuye, kandi akubise mu cyico, akubise kinubi. Imana yambwiye ngo izanye intara, Imana ije kugosora, Imana yambwiye ngo izanye umweyo. 2025 Imana izanye umweyo, Imana hari ibishwamije gukuraho. Imana ishimwe cyane, haleluya. Ijambo ryavuze ngo narabahamagaye muri ninira, ariko nzabakina ku mubyimba. Ibyo mwatinyaga bibagezeho, haleluya. Muvuga butumwa, Imana izagukina ku mubyimba. Ibyo batinyaga bikugezeho, munyamasengesho Imana izagukina ku mubyimba. Ibyo batinyaga bigezeho, Imana ishimwe. Biragatsindwa kubwira umuntu wamenye ukuri, haleluya. Haravanguriye arambwira iki, Imana ishimwe. Yahubwiye ngo niyo wantera amabuye, ariko Yesu yambwiye ngo aje gukubita mu cyico, kandi wakubise mu cyico abantu barabimenye. Yesu yambwiye ngo arasekuye, mugabo arasekuye n'udakizwa, muririmbyi n'udakizwa Imana irasekuye, papa n'udakizwa Imana irasekuye, mama n'udakizwa Imana irasekuye. Abantu b'iyi minsi aravuga ngo Imana yacu ntabwo ihutiraho, nta nubwo Imana yacu yica. Imana ishimwe, haleluya. Ntangariza abantu ngo Imana irica. Papa, niba uzi ko muri wowe hari izindi mbaraga wisunze, niba uzi ko washyigikiye inyuma muri wowe, Imana yambwiye ngo ije gusekura. Amen. Muhanuzi, niba uzi ko hari izindi Imana wimitse muri wowe, Imana yambwiye ngo ije gusekura, haleluya. Kandi ubwo Imana isekuye abantu barabimenye. Bibiliya ivuze ngo iki? Iravuze ngo narahamagaye muri ninira, ariko nzabakina ku mubyimba. Ibyo mwatinyaga bibagezeho, haleluya. Yesu yambwiye ngo agiye guteza indwara mu bantu, nacyo nicyo utinya, haleluya. Imana yambwiye ngo ni wayasire dromefo, hateje mu gigirimbura. Abantu bagiye gupfa, abantu bagiye gupfa, indwara zigiye kuba nyinshi, ariko mwahindukiriye Imana, mwakumviye umuburo y'Uwiteka. Amen. Bantu mwakumviye umuburo y'Uwiteka, haleluya. Biravuze ngo narabahamagaye muri ninira, ariko nzabakina ku mubyimba. Icyo mwatinyaga kibagezeho, musore Imana izagukina ku mubyimba. Icyo watinyaga kikugezeho, haleluya. Mama, Imana izagukina ku mubyimba. Icyo watinyaga kikugezeho, mugabo, Imana izagukina ku mubyimba. Icyo watinyaga kikugezeho, Imana ishimwe. Yesu yambwiye ngo aje gusekura, Imana ije gusekura. Heto pani wayasi, herara power distance, tayasire bone dromefo, herara power mandiko. Imana yambwiye ngo ije gusekura. Abantu muve mu bizaha, abantu muve mu bintu bidafite umumaro, haleluya. Nibyo bije kufite amafaranga menshi, ariko ntabwo amafaranga ajya kura mu rupfu, haleluya. Icyo shimira Imana rero, buri Imana irurangiza rwa burundu. Imana yaritegereje bango hoya metero kuri metero. Amen. Nicyo kintu nkundira Imana. Imana ishimwe, haleluya. Buriya ntangariza abantu ugeze hari ukabona ahantu basezereye umuntu bamushyize mu mva, hari ahantu wagafashe icyemezo ukabwira Imana ngo Mana, nanjye iminsi yanjye yo kubaho, amen, mpereza kubaho nkiranuka, haleluya. Imana ishimwe. Mbwira abantu ngo abantu nimukizwe, ni ukuri kwera nkorera. Imana yambwiye ngo ije gusekura. Ni ubwa mbere imyaka mbaho ujya kuri kamera, ni ubwa mbere nakoresheje gasekura. Imana niko yantumye. Mbwira abantu ngo Imana ije kugira gute? Imana ije gusekura, igiye guteza mu gigirimbura mu bantu. Imana ishimwe. Ayo mafaranga wishigikirije gupfana ubusa, ugasanga umuntu ni umugabo afite umugore, ataye umugore mu nzu, hagiye kurara muri rogi. Imana ije gusekura iyo rogi urara, Imana ije gusekura. Yesu yambwiye ngo aje gusekura. Amen. Ugasanga umuntu ni umumama ataye umugabo mu nzu, aravuga ati sheri ngiye mu kazi, kandi utagiye mu kazi usohotse n'undi mugabo. Imana ije gusekura. Mama, Imana iragusekuye, Imana iragusekuye. Amen. Ugasanga umuntu ni umushumba ayobora ubwoko bw'Imana. Amen. Yarangiza akirirwa ayobye intore z'Imana. Imana yambwiye ngo ije gusekura. Amen. Mbwira abantu ngo abantu nimuhinduka, haleluya. Nta mugabo muzima waciye inyuma y'umugore we, nta mugore muzima waciye inyuma y'umugabo, haleluya. Nta muvuga butumwa wasambanye, nta mupasiteri wasambanye, nta murimbyi wasambanye, haleluya. Kera abantu barega bakora icyaha, ukabona nk'umuntu w'umunyamasengesho, ni urugero niba yasambanye akaza mu nzu y'Imana ari kurira. Amen. Ariko abantu b'iki gihe basigaye banywa ibizanga, banywa amazi, haleluya. Imana yambwiye ngo ije kuruka abantu benshi. Imana ije kuruka abantu benshi. Muhanuzi, Imana ije kukuruka. Mu pasiteri uzi gukora uzi gukora ibintu bitemeranya n'Imana. Imana ije gukubita kinu, ije kugusekura. Imana ishimwe. Mwari niba uzi gukora ibintu bidakwiranye n'Imana, Imana ije kugusekura. Amen. Ngira abantu mwihana,
uyu munsi nazanye ibisharira mwihangane yaravuze ngo ntabwo tukiri abacu ngo twigenga amen ariko Imana yambwengije gusekura nukuri gasanga umuntu umugabo ariko agenda bipuridasi Imana yambwengije gusekura ije gusekura amen ugasanga umuntu n'umusore afasha abakobwa igihumbi arabatendetse ngo ni sheri araye kuri telefone abahamagara sheri I love you nundi sheri I love you Imana ije gusekura ije gusekura amen ugasanga umuntu n'umukobwa haririrwa asenya ingo z'abantu amen aragera ku mupapa ndagukunda kafite umugore we uramukunda miki urwo rukundo rufite iyihe ntego urwo rukundo rugamije iki Imana yambwengije gusekura bamaso Imana itagusekura amen bamaso Imana itagusekura hanyuma ndabakunda kuri no yabivuze TV mukande subscribe comment share kandi mukomereza aho ngaho mbabwire ngo imbaraga n'amavuta hanyuma reka dusenge ariko nomero zanjye ni 0786737338 reka dusenge mu izina rya Yesu Imana ifite ubutware n'ubushobozi Imana y'inyembaraga uri mwiza Mana ubere mwiza bagutegereje tugufite nitwifuza undi murengezi ni waya sire bone drome fo herara power zinima ni waya sire distance nyemera ijambo riherekeze mwuka wera w'Imana akora imirimo n'ibitangaza kandi abantu bagiye kuryumva bihane abantu bagiye kuryumva baciye bugufi taya sire bone hera distance fo abagabo bagira impinduka ababizeyi bagira impinduka abasore bagira impinduka abantu bari mu bihugu bitandukanye badukurikirana bagira impinduka mwami mu izina rya Yesu Kristo iri jambo rishora imizi muri bo heto paya siniwa kuko ijambo lavuze ngo arabahamagaye barininira ariko uzabakina ku mubyimba icyo batinyaga kibagezeho nanjye ndasenze kugira ngo bahinduke nanjye ndasenze kugira ngo bafate umwanzuro muri bo mu izina rya Yesu wari urembejwe n'ibyaha uyu munsi afata icyemezo buri muntu wese wari ufite imbaraga yamutwazaga igitugu mu izina rya Yesu amaboko y'Imana Mana uyabagwizeho kandi mwuka wera w'Imana ganze urakoze Yesu kubikoze mbisabye nizeye izina rya Data wa twese niwe mwuka wera amen.